Njye numva ahubwo ikintu wakora wakwicarika Miguel na Gahira, bakicara ubwabo, bamaze kuba bakuru, ntibakiri abana, bakumvikana ubwabo uko ahantu bagiye gushakira uwo mwana n'uko bagiye kumubona. Njyewe pe, njye ndisirese mu mutwe wanjye ku buryo Ntabwo uzi impamvu se? Impamvu imeze gute? Reka baby, ibyo ari byose nabimenya. Umenye ibiki se? Urarebye se ukabona nta hantu nabikura? Shiro, ushobora kuvuga iki? Icyo mvuga se kitumvikana ni ikihe? Erega nabimenye ko unywa itabi n'ibimogi, ahubwo mbwira kuki utari warabimbwira, uretse ko nta hantu uzabikura. Mbabara, mbwiza ukuri, umuntu ukubwira ibyo bintu. Umuntu mbwiye ibyo bintu ejo bundi hari ibintu byambayeho. Mva, twahuye na wa mushuti wanyu, wa wundi umwe twe tumwe mu kirori, nimba bamwita Shakuru. Shakuru? Yego sha. Turahura nigendera gutyo gusa, ndangije turaganira rero. Ati iki rero? Arambwira ati: "Se bite byawe? Kubera iki ugeze uri umukobwa mwiza ukaba ugendana na biriya birara, ukavuga na biriya birara?" Ariko mana yanjye, mana yanjye, Shakuru aratangiye, ni ukuri kw'Imana. Ndabona mwatugendeye. Yewe. Ntabwo nawe bwabona akanya nanjye wenda ngo nzabasure. Yewe nawe, ariko rero ako se wowe wa mwanya wawe ukura he? Sha, uwanjye ubuhenze, umwanya wanjye. Umwanya wawe rwose mba mbona yewe nakaboneka rimwe. Hari amahoro se? Yewe wa mubyeyi we, nta mahoro. Nanjye byaranshanze, byaranyobeye. Ibiki se kandi? Wa muntu uri umubyeyi, nanjye ndi umubyeyi, nabonye ntabyicarana. Ndagira ngo nahinje nko kukugisha inama. Nasanze Gahera ameze nabi, niba ari ibibazo sinzi uko ibibazo bimeze byiwe, afite agahinda, aba yicaye yigunze, sinzi ukuntu aba ameze. Nuko ubwo rero nari nohereje wa mugabo umurera, ndavuga ati yenda kumbwirire uko bimeze, ariko numvise atakubwiye. Ubwo rero njyewe ikintu cyakinzanye, nagira ngo mumfashe gushakisha uriya mwana. Maze rero uriya mwana rega, nubwo tubifata nk'ibintu byoroshye, umuntu babuze nyuma y'imyaka 15 ntabwo byoroshye kumubona, ntabwo byoroshye. Kandi urabona nanjye Nawe wangira inama ariko y'ikintu dukwiriye gukora. Erega nanjye Uri none se ko umubyeyi, natwe nanjye ari ndi umwana umubyeyi. wacu. Urebe ndenze imihana ingana ingahe, ndaje nkukugisha inama nk'umuntu w'umubyeyi, ariko umenye ko n'uriya mwana erega ari uwo mu miryango yanyu. Rero buriya ni uko uvuga ngo wenda ngo Kayumba ntiyari yabimbwiye. Kayumba agiye, twari twabiganiriyeho, urumva? Ariko Kayumba we abaza akazi mfite nuko biba bimeze. Ndamubwira nti: "Kayumba, muri iyi minsi njye nta ntuza afite, nta mwanya mfite ibintu byinshi ndi gukora." Ahubwo wenda Gahera yafatanya na Miguel bakamushaka, wenda twe bakazaduha inzira bavuga ati dushobora kuba twaramwumvise aha. Ntibakiri abana rega, barakuze. Oya, mbona uriya mwana ari umwana nta kintu yitayeho wa mubyeyi we. Mbona nta kintu kimureba habe na gito. Ese sha, umuntu kitamureba ari we witwa ko ari nyina w'umwana, njye simbizi pe. Kuko nanjye urabona wenda nari nzi ngo bizajyamo se w'uyu muhungu, urabona ko yahise yigendera. Ndabizi. Nanjye ngo ndi mu bintu byo gushyira ibintu byose ku murongo, ibyo nari nzi n'ibyo nari nzi. Urabizi nawe, iyo umuntu agiye ari mukuru kuriya ntaba abuze ibyo asize inyuma, kandi byose n'igihe ngomba kubyitaho, urumva? Njye rero nkumva wavugana na Gahera na Miguel, bo bagashakisha, wenda bakazatubwira tubujye aha nta bwabuze, ariko aribo babateye iyo ntambwe yo gushakisha. Nawe njyewe numva muri jyewe si ukubyanga, nta nubwo byanangwa Gahera ko nabi. muganiriza nkabona nta kintu yitayeho wa mubyeyi we, uragira ngo mbigenze gute? Nagira ngo nibura untere inkunga, ndebe ikintu twakora kugira ngo uriya mwana tubashe kumubona. Ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye kumubona, byo birumvikana, kandi ni ukuri ni ingenzi. Ariko pe, reka wenda ndaza kuganiriza wa muhungu wanjye, ndaza kuganiriza Miguel, Wa mubwire. mubyeyi wawe ungiriye neza, ni ukuri, nibura nkareba ko uriya mwana yaboneka. Ndaza kuganiriza na Miguel mubwire numve ko hari icyo bakora, ko mva ngo umwana w'umukobwa ngo azahari naho ngo arafunzwe, nta nubwo afungiye muri iki gihugu, ubwo icyo gihugu arimo nta n'uzi ko naho nabwo yanajyayo bakamumuha. Ese uriya mukobwa we ntiyabikubwiye ngo uwo mwana wundi yagiye kumuta ngo ntabwo ari umunyarwanda yagiye mu kindi gihugu, none ngo arafunze. Ubwo rero reka ndavugisha Miguel numve, kuko we n'ubushize numva byangana na Miguel yambwiye ko bari bagiye kumushaka, numva aho bigeze wenda ubwo nazaganira na Gahera cyangwa nkabibwira na Kayumba akabikubwira, ubwo nzaguha igisubizo. Kose waba ungiriye neza kuko nanjye agahinda mfite ni kenshi cyane, ni ibibazo urabizi, ibibazo naciyemo, urabizi ibibazo nahuye nabyo, ndi mushya hejuru y'uriya mwana. Ariko twagere no muri ibyo bintu sinakuzimaniye. Oya nta kibazo, oya nta kibazo rwose, byihorere cyangwa nzanira amazi nta kibazo. Ndabe icyo nkuzana ntabwo wava mu rugo ntacyo ufashe. Aya ntari urakoze. Ukuntu shaho bana yanjye uba witwara. Witwara gute se ko nawe ubwubuje? Mbanje si ubwo ahubwo mbwira. Amakuru yawe na sheri wawe. Yanjye na sheri wanjye. Ni meza. Ni meza? Cyane. Ah, ni meza? Ni meza kabisa nta kibazo. Nta kibazo mufitanye? Cyane ntacyo. Ako David wajya umbabara ukareka kwifunga gutya. Utangiye kugira ibintu misha. Mwigisha se ko nigeze mwigisha ubu niho ngiye kwiga kuguhisha. Nese nyine ukirimo kumvisha utambeshye nashira mumeranye neza. Tumeranye neza nyine umuntu nzi ko nta kibazo gihari. Aha. Okay, niba mumeranye neza uheruka kumuhamagara ryari? Kandi ubwo nta magambo yakugezeho. Yangezeho nyine. Yangezeho rwose singiye kukubeshya ngo njye iby'uruhande nubwo mbona ushaka kumbeshya. Urumva? Uriya mukobwa yakubwiye ibi bintu urangiza kugira umwumve utumurakarira. Abwira kuko turi inshuti yunzi neza kuko uzi neza ko nanga ibintu byinshi cyane ibintu by'amagambo n'amatiku n'ibiki. Agiye umuntu nyine akubwira ibintu utari muri mood. Kurakaranya twararakanyije. Sha nyine ndabyumva pe kuko ngiye rwose rero mushiri wawe twara nyine yarabinganirijeho pe singiye no kubeshya. Yabinganirijeho ndamubwira ati sha David niko ameze ni umwana mwiza ariko nyine iyo umubwiye ibintu atarimo kumva neza arya kurakarira. Urumva? Ariko kamubwire David nukuri nkubwisha ukuri ahantu yakuye biriya bintu yakubwiye byatumye murakarira. Ndakubwiza uri ko watumubabarira nawe. Arabikwiye. Wese yabikuye nyine mugani wawe ko narashatse no kumwinjiramo baka nyine waramurakariye kandi urumva urabona uriya mwana ni mushya muri timu yacu ntabwo bamenyereye n'ibiki ariko yahuye n'umuntu nyine amubwira amagambo numva nka sheri we nta wundi muntu agomba kuza kuyabaza araza arabikubaza ntawe rero kugira umutega amatwi kwa kundi kwawe umwikarumana nyine yaje mu gihe kitari cyanya cyangwa ibintu bidakwiriye ntabwo nari meze neza tu uhita umurakarira ariko nahise nkomeje mu mutima numva nanjye yaje arabimbwira ngo ukuntu ngo bamubwiye ngo turi abana babi ngo turi ibirara ngo tunywa inzoga ngo amatabi wese mubuji umwana wawe uri warakara ntabwo narakajwe n'ubusa nyine ndabyumva pe ariko muciye mu ijambo nyine ntabwo warakajwe n'ubusa pe ariko ibintu yakubwiye ntabwo ari ibintu yahimbye ibintu yakubwiye byari ibyo pe nyine yahuye n'umuntu nyine amubwira amagambo nyine atazarakubaza ahubwo mbaza ngo uwo muntu ninde nimara kukubwira uwo ari we urahita wumva uriya mwana unamubabariye pe usi ubwo urakeka ari inde usi wumva uriya mwana yarapfuye kwicara n'amagambo gusa akayazana gutyo gusa ntabwo wahise urakara nibyo n'ibibazo nyine tu ibaze uzi ko umuntu amubwira amagambo yose ari shakuru Shakuru si ibyo bintu yabikora. Ngo Shakuru yabikora. Mubwire yaraje ababiyoberanyaho. Ngo Shakuru yahindutse. Ngo yahindutse. Araza abasaba imbabazi mugira gute ngo yarahindutse. Shakuru ni umva. Arega niba ari ingeso. Baramuruzi. Umva nanjye byaranyobeye niba ari ingeso niba ari bimurimo. Nawe banza ashiduka yanabikoze atanabizi pe. Ese ubwo bari bahuriye. Nawe mbaza nkubaze, nawe naramubajije njye namuhaye umwanya nyine. Ndabaza mwari muhuriye he? Sha ngo twahuriye mu nzira ngo ndi kugenda ngo niwe wamenye njye sinari nanamumenye. Ngo ahita ambwira ngo se twa turi kumwe ngo twa turi kumwe twasohotse ngo ye. Ahita amubwira ngo ndise ngo arabatipe ngo urabazi. Umwana ngo aramubwira ati hoya ntabwo ndabamenye cyane. Ngo ahita ababwira uburyo kinye turi abana babi nyine batamubwira ibyo byose bibi. Urumva rero undi nawe nibwo yasize kubikubaza. Nawe rero uhita umurakarira. Kandi kariya kana kambwiye uburyo ikintu kari nyine kagukunze ngo mbese ibintu byinshi ngo ngo yababaye ngo nubwo uri kumufata mbese karabivuze shada kareba numva disinye nkagira ni mu nawe uramukunda none se kuki ngo cyagwamagana n'umufata Baramurakariye cyane pe cyane nimba muranamurakaye ajye murakubwira ibintu none ukumva nise rero kwishe pe hakumva ko nyine iki kibazo cyo ni icyashakuru asikara katipe. Ibaze umwana namubonye vuba ntamumenyereye ntamuzi atangiye kumubwira ibigambo nk'ibyo ngibyo. Sha nyine rero rwose urumva bizaba mugahira niba atangiye nawe kumva amubwire. Oya amubwiye ibintu ntabwo ushongoye ntagize gute nyine gushongora se hari ukundi sukuza kukubaza ahubwo uriya mwana mva mbabarira hita unamuhamagara ahubwo mubwire ko nta kibazo kuko umenya ukuri mwana ntabwo wamurenganya we yumvisha amagambo araza arakubaza kandi umva ibintu wabikubwira ishakuru kandi ntabwo bidutunguye sibyo? Yego. Erega kuva wa munsi nyine se ko nawe wabibonaga rwasera zari zirimo imiryango mbona yicecekera nta kintu na kimwe babasha kuvuga njye nta kintu nyine burya nagombaga gukora wabonaga ko ndi stress. Nese agoze ta we yawimbwira gutya ese ubona uriya mama yamariye iki wo kubyumva? Na papa yapfuye ntacyo avuze uriya niwe wagira icyo amubwira. Oya erega buri munsi iyo nshatse kubizamura ubona ko uriya mama ahita agenda yabifata nkaho ndi ikintu cy'igisare kiri aho nta nyine nawe urabizi nawe uko bamfataga ariko bitandukanye n'ubu ngubu. Ese urumva byava he uko ubyumva nimba papa atarabisize nagomba urumva undi wundi nabibaza yindi. Nese nahamagara nde wundi naguhamagara wowe urumva nabigendana kuki umbwira ngo se naguhamagara nkubwira gutyo ngo n'ubu utese n'iki mba ntese se ngambwira undi wundi mpamagare mama se mwana wawe iki se ubwo wumva wowe ibintu umbwira ari byo? Sinzi wenda nimba ari bwo buryo bwakorohama ariko nanone babizi ko bigoranye kugira ngo amakuru yose amenyekane ntabwo mbizi wenda ahantu byaca. Umbwiye? Oya ariko mwavuka se ko nawe nari nabimubwiyeho gutyo na nyuma aza mu rugo igihe naguhamagaraga nabikubwira umusaza adahari araza ntabwo byigeze bikomeza wenda kubera ko hahise hajyamo buriya burwayi bw'umusaza akazi kaba kenshi nanjye urabizi bahise banyereza mu kazi umusaza nabwo mbona atangiye gucisha make nk'uko nabikubwiraga buri munsi andemamo icyizere nyine birangira urupfu rumutunguye kuriya nta kintu turageraho. Ibyangombwa se erega byose ngira ngo urabizi yaguye sinabumvisha uko urupfu rwe byagenze byose ko byagenze ni kuriya nta kintu na kimwe twari twakageraho njye nawe muri ibyo biganiro ariko nyine yanyumvishaga ko ibipapuro akareka habe na kimwe rwose. Nimba yari yarabijyanye nimba bibana ntabwo nigeze rwose ibintu mbwira byashoboka nkamubwira ko abimaze. Ariko wagiye ureka noneho kumbera nk'umuntu w'umwana koko. Ese urumva uno mumama we watinyuka kumubwira ngo name nkajya mu cyumba ze? Ariko ako gatekerezo ndumva ariko oya, imfunguzo byo mba nzi aho ziri, kuko ndumva ntabwo uko nkingura mu rugo kenshi aba yarusigiye umukozi ndaye. Kenshi aba yarusigiye umukozi, n'ubu nta n'uhari, reka nzi njye kubireba ndebe, nzi ninjiremo ndebe. Oya, ahubwo ndumva iyo ngiyo ariyo nama pe, reka nze njyemo ndebe, kandi hari igihe nabibona ndetse nkanabona n'ibirenze. Sawa, reka nze ngeremo ndebe. Mama, ko nikurutse imitima bimeze bite? Ngo ndi kwitsa imitima? Umva, nashyizwe ngeze kwa wa mugore. Reka. Yewe, nakumira. Wageze ku migeni? Nimushake mukure y'amaso. Umva nta kintu abitayeho na kimwe. Ibyo mbabwira ni ukuri. Umva namuganirije ku by'umwana. Ndamubwira ati ese ubu kumva wowe bimeze ute, wangira inama imeze ute? Ngumva ngo nta mwana urimo hariya n'umwe, bose barakuze, nibatirwanaho ibyo ntibibareba. Apana, nakubwiye ntabikubwiye ko nta cyabigufashaho rwose. Ni kuriya se abakire bamera. Oya, ariko nanone rero uretse no kuvuga ngo ni kuriya abakire bamera, buriya sinzi ukuntu nabibonye njyewe numvishije nta nakongera no gutekereza kujyayo, ntanatekereza n'ikindi gitekerezo ngo ngende kumugisha inama. Nese n'iki kindi yaba yaragukoreye gituma utekereza utyo? Nese ubundi yakubwiye ko ari izihe mpamvu? Ni kuri yateye, njye ntabwo nari nzi ko ari kuri yanateye. Agashaka ko ari ukundi kuntu byagenze ntazi, byagenze uteze? Ahubwo ngo byagenze ute? Ubwo si ubwo yarakubwiye gutyo se? Cyangwa yambwiye ibintu ariko uranamurenganya uriya mubyeyi. Icya mbere cyo urumva nk'uko nabikubwiye, natwe kwa mugani turakuze, dukwiriye kubyigiramo, kandi uriya mama aba afite akazi kenshi, urumva rero. Nuko yarabimbwiye ngo mfite akazi kenshi, ngo ntabwo nshobora kwinjira mu bibazo bya bariya bana kuko nura bose barakuze, nta mwana umurimo, urumva bazayirwanaho nibatirwanaho birorerera. Njyewe nibereye mu kazi, urumva. Ariko yakubwije ukuri. Ntabwo nari nzi ko abakire bamera kuriya, sinari nzi ko banateye kuriya. Nyine andeba ate? Mu mapore warahuritse. Ibyo nahuye nabyo. Gusa nyine ihangane, njye ntabwo byantunguye cyane cyane n'icyatumye nanajyayo. Kuko nakubujije. Nakubujije ariko biranantunguye kumva ngo wagiye. Ariko iyo umbwira ngo wari wambujije, none se ubundi muri gahunda wowe ubona uriya mwana azaguma iyo ngiyo ntagaragare. Mama reka nibyo nakubwiye, ntabwo nafata umwanzuro ntagishije inama se, urumva buriya nkwiriye gufata umwanya. Ntabwo se ubu nk'umuntu nkawe wicaye utaramenya aho umwana ari, ntunatekereza ati nkumbuye n'umwana wanjye muri makeya, wagira ukakunkomeretsa kandi nawe utabizi. Ubwo urumva ari njye ntuje kuko ibyo mpora nkubwira, nuse uragira nkora iki? Yaba utuje nawe uba waragiye gushakisha. Nuse mfata icyuma ntibajye kugira ngo niba siko natuje, nuse icyabikwereka ni iki? Njyewe urumva nafata umwanzuro, tugomba gufata umwanzuro tukicangira tukaganira, tugahitamo ninde ugomba kugenda ninde ugomba gusigara, cyangwa se natwe tugomba no kujyana. Ngo ni Miguel, ngo nimba yarambwiye ngo wabibwiye ngo Miguel, ngo muzashaka uburyo ngo mugenda mumushake ngo na Miguel. Tugomba kubivugana na Miguel we, tugahitamo niba ari uri bugende cyangwa se niba ari ngende bugende, kugira ngo uko nitwe tuzi uwo mukobwa. Ari uriya mama ntabwo bamenyeranye cyane, manza atanamuzi, ari nawe ntitwakoreza ntumuzi. Ni ukuvuga ngo hagati yanjye na Miguel ni umwe muri twe ugomba kugenda, cyangwa se tukajyana tukayusha kuri uriya mukobwa. Niwe wenyine uyu ushaka kuduhereza amakuru afatika uwo mukobwa kubyerekeranye n'umwana wacu. Niwe ukwiriye kubereka amakuru ya cyane rwose, nta wundi. None se ukaba wicaye uri gukora iki muri gahunda? Hakubona ubu ndafite ikibazo kuba nicaye amagingo numva ngo mfite umwuzukuru ntaranamukubita n'ijisho na rimwe. Matoza icyangombwa ni uko wamenye ko wowe se washatse uwo Miguel nyine mukagenda mukamushakisha, bitaza Kubikora vuba rwose ndaza guha igisubizo nkubwire icyo twahisemo gukora, sibyo? Uwo mukire wanyu azashaka Migera mujyane aho amujyana ngo ashakishe nyine nibamubona baza. Tuzabikora rwose mama, no kurihangana rwose umunsi ukunda turaje tumukugezeyo vuba, kuko nanjye ubwanjye yabye amatsiko mfite kure uzabona uriya mwana ntushobora kubyumva. Gusa nuko ngera igikomere mara igihe kinini nariyakiriye, wowe nuko ariko ukibimenya nyine ushaka cyafite amashusho ari kuhumura, nanjye ni umuntu ukishima nanjye nzishima. Inyandiko y'agahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kitanago cy'ubuzima bwanjye. Inyandiko y'agahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kitanago.